trade deal there waitwa kwenye ni mambo finance ama ngoma zi trade by influence abantu bayizi muraza kutufasha noho turaza kugeza ho indirimbo ya Maranatha Family Choir yitwa ngo turumwe indirimbo igiye duha inspiration cyane kuba umwe banambwiye ngo nzabatumire mu gitambo cyabo rwose muzabonera ngo benshi babizi ku itariki nibuka neza ariko muzabizirikane aha barabindusha ariko yanivaho turaza kujya ku ndirimbo yakoranye yitwa Epede d'Espérance nayo turaza kuririmba refere gusa zose turimba amarefere gusa nusambura wirinde kwiheba izo ndirimbo muze kudufasha kuziririmba tuzi ko muzizi muri benshi Yeah.
byiza kuba muri Yesu kuko niho hari amahoro adashira kandi umunezero. Haleluya. Oh, kuko nzi, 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 kuko
Thank you.